Haleluya, amen, haleluya, haleluya, amen, haleluya, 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 amen. Urushimwe, haleluya, ushimwe Yesu, haleluya, amen, haleluya, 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 murashoboye, haleluya, amen. Yesu wanjye, haleluya, amen, amen, haleluya, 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 murakwiriye, haleluya, mushobora byose, haleluya, amen, haleluya, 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 mugira neza, haleluya, Yesu uri mwiza, haleluya, amen, haleluya, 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 amen, watsinze urupfu, haleluya, amen, warazutse, haleluya, amen, Yesu mwiza, haleluya, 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 amen, haleluya. Ubyutse ugasanga amaboko agikora, tera haleluya. Ubyutse ugasanga umutwe ukiriho, tera haleluya. Ubyutse ugasanga ijisho rikanuye, haleluya. Ubyutse ugasanga ukibumbura umunwa, haleluya. Uko biri kose, tera haleluya iki gitondo, uvuge ngo haleluya, Yesu ni muzima. Uhamye Kirisito wazutse, uvuge ngo Yesu niwe tubikesha, Yesu niwe tubikesha. Twebwe abari kure turi iyo hirya, watwigije hafi mu buntu bwo kubabarirwa. Ni imbabazi, ni ubuntu bw'igorogota bubidukorera. Turashima Imana rero ko twavutse ku ngoma ya Yesu, ku ngoma y'imbabazi, ku ngoma y'ubuntu. Ubu tukaba turi mu kinyejana cy'ubuntu. Mbega umunezero! Biraryoshye kuvukira ku ngoma ya Kirisito, ku ngoma ya Mesiya. Ni ubuntu bukomeye. Ibyo bijya bidutera kuvuga haleluya, amena. Ti haleluya, Imana Data ishimwe, isingizwe. Ti haleluya, Yesu ashimwe, Yesu asingizwe. Haleluya, Ubutatu bwera, Umwuka Wera ashimwe, haleluya. Ni byiza, ni byiza kwamamaza Imana tukayishimira, kuko niyo tubikesha, niyo ibiduha, ariko biciye mu buntu bwa Yesu wazutse. Dusome ijambo ry'Imana twirirwamo uyu munsi, tukaryirirwana, tukarisengeramo mu gitondo, tugashyira Yesu wacu hejuru, tukamamaza imbabazi Yesu yatugiriye, tukarigenda naho tuzaba turi hose mu kazi, tukajya turyibuka, tugasenga umutima. Naho waba uri gukora, umutima wawe ujya uba mu Mana. Naho waba uri no kuvugisha umuntu, biravuga ngo musenge ubudasiba. Ni ibyo nyine. Waba uri mu bakiriya, umutima ukaba uri gusenga, kuko ibyo bizanaturinda no gukora ibyaha. Uzibuka ko uri imbere y'Imana, utinye n'ibyaha, ukajya usanga ibyaha byinshi byaratakaye. Mu musenge ubudasiba, n'ibyo. Niba utetse usenge, niba uhagaze usenge, aho uri hose ukibuka rya jambo ry'igitondo, ukarisengeramo mu munsi wawe, tukarigendana. Haleluya! Nkuko ugendana irangamuntu, ugomba kugira ijambo ry'Imana ugendana. Yesu ashimwe, haleluya, amen. Ibyakozwe n'Intumwa 1, umurongo wa 8, nibyo duhagararamo. Ibyakozwe n'Intumwa, igice cya mbere, umurongo wa 8, aravuga ngo: "Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya hose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi." Icyakora tuzahabwa imbaraga. Rero ntabwo ari tuzahabwa imbaraga kubera iki? Umwuka Wera yaraje. Cyagihe wakira Umwami n'Umukiza, nta Umwami n'Umukiza, Umwuka Wera ahita aza muri twe. Ahubwo agenda yaguka. Ibimenyetso bigaragaza Umwuka Wera muri twe bigenda bikora bitewe n'inyota yo gushaka Imana dufite, bitewe n'inyota yo gusoma ijambo ry'Imana dufite, bitewe n'icyo Yesu ashaka kudukoresha. Nawe ujya twakira Umwami n'Umukiza, Umwuka Wera ari muri wowe. Ahubwo ni ahacu ho kumwemerera agakorera muri twe. Ahubwo ni ahacu ho kumwemerera akaganza hose, ntature mu rutoki gusa, ahubwo aturemo hose, mu mubiri wacu hose, mu mutwe, mu gihimba, mu maguru n'amaboko. Umwuka Wera hose tumwemerere aganze muri twe. Ko biravuga ngo imibiri yanyu ni insengero z'Umwuka Wera, aho Umwuka Wera atura. Hari abo usanga bamutuje mu maboko, amaguru atarageramo. Hari abo usanga bamutuje mu mutwe, ahandi atari. Twemerere Umwuka Wera ature hose muri twe, kuko natura hose muri twe tuzabasha guhinduka, tuzabasha kugenda dukiranuka. Nubwo isi iri mu ibyaha, ariko tuzayibamo turi abakiranutsi. Tubona ibyaha tukiruka, tubona ibyaha tukabyihana. Twabyisanzemo, hari igihe umuntu asanga yabiguye, tukabyihana vuba vuba, tugatunganya. N'icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira. Ibi Yesu yabibwiraga abigishwa be azamutse asubiye mu ijuru, azamutse ngo azamurwa mu ijuru, abigishwa be basubira i Yerusalemu. Niko umutwe w'amagambo w'iri jambo uvuga. Imbaraga z'Umwuka Wera. Niba warakiriye Yesu Umwami n'Umukiza, uramufite. Ahubwo ni ukwisuma nkibaza: ese nemerera Umwuka Wera akakorera muri njye, akaganza muri njye, aho nta byaha ngikora byirukana Umwuka Wera, aho nta ngeso nyirimo zirukana Umwuka Wera, aho nta bintu bibaza baza Umwuka Wera muri njye, Umwuka Wera akaba afite agahinda, aho nta bintu nagiyemo bituma Umwuka Wera agira agahinda, mu gihe nk'iki k'abantu ubona bari kugotomera ibyaha nk'amazi aho kugira ngo dukizwe duhinduke? Reka twisubireho, dusabe Imana imbabazi, tubwire Umwuka Wera ngo: "Umwuka Wera, turakwemereye uyu munsi, korera muri twe, vugira muri twe, gendera muri twe, bana natwe, amatwi yacu akumve, umutima wacu ukumve, ibirenge byacu bikumve, ahantu hose tukumvemo, muri buri cyimba kigize umubiri wacu tukumve uri gukoreramo." Noneho icyo gihe, uko tugenda dusoma ijambo ry'Imana, uko tugenda dusenga, Umwuka Wera agende yaguka, twibonaho ibimenyetso bigaragaza ko Umwuka Wera ari muri twe, twibonaho ibimenyetso bigaragaza ko Umwuka Wera yuzuye muri twe. Amen, amen. Kuko twakiriza Umwami n'Umukiza, Umwuka Wera ari muri twe. Ahubwo ibimenyetso bigaragaza ko Umwuka Wera ari muri twe birusheho kuba byinshi. Impano ziri mu kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko Umwuka Wera ari muri twe. Urukundo, guhanura, kwereka, ibyo byose ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko Umwuka Wera ari muri uwo muntu. Rero ibyo bimenyetso, nitwemerera Umwuka Wera kuganza muri twe, gukorera muri twe, tukaba abagabo, bizatuma tuba abagabo bo guhamya Yesu kugeza ku mpera y'isi. Iyo twemereye Umwuka Wera akaganza, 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 akaguka, hareruya, agakwira hose muri twe, bituma tujya no kuba abagabo bo guhamya Yesu wazutse, tugahamya imbabazi ze, tugahamya urukundo rwe, tukagera ku mpera y'isi hose, mu bihugu bitandukanye, tukagezayo ubutumwa bwiza bw'amahoro. Ariko ibyo byose biba kubera iki? Ko twemeye ko Umwuka Wera aganza muri twe, akuzura muri twe, agategekera muri twe, agakorera muri twe, akabana natwe buri munsi, buri munsi. Reka dusenge. Ndakwinginga ngo wemerere Umwuka Wera akorere muri wowe. Ndakwinginga ngo ikintu cyose cyatuma Umwuka Wera w'Imana ababara tukireke. Ndakwinginga, nanjye ibi bintu ndabyibwira, kugira ngo nemerere Umwuka Wera w'Imana arusheho gukorera muri njye. Icyatuma Umwuka Wera agira agahinda, icyatuma Umwuka Wera aceceka, kuko inshuro nyinshi iyo Umwuka Wera akubwiye ntiwumve, aricecekera, abaho ngaho ariko agaceceka, akazarinda igihe uzihanira, akabona kongera gukora. We ni demokarasi, ntiyihuruza. Iyo tumwemereye, utamutumiye ngo aze, ntago aza, aricecekera, akarinda kumva ati: "Mwuka Wera, ngwino dusengane. Mwuka Wera, ndi hano, ngwino. Mwuka Wera, kora. Mwuka Wera, avuga, ndumva." Nibyo, niyo nyota abona muri twe yuko tumushaka, niyo imuhagurutsa. Icyampa natwe tukazamura inyota. Icyampa Umwuka Wera, kuko nitutamugira muri ibi bihe hariho abatekamutwe, muri ibi bihe bimeze bitya. Dukeneye ko Umwuka Wera akorera muri twe cyane, ndetse no kurusha uko yigeze gukorera muri twe, ndetse no kurusha uko yigeze gukora, ko turamukeneye cyane kugira ngo adufashe uru rugendo, kugira ngo adufashe muri ibi bihe, kugira ngo adufashe mu nzira turi gucamo z'inzitane z'ibizigo, kugira ngo adufashe tubashe kugendera mu kuri no mu mwuka kw'ijambo ry'Imana, kugira ngo adufashe, kuko ibitotsi birimo birafata abantu. Aho kugira ngo abantu bakanguke, barimo baragenda bafatwa n'ibitotsi. Ariko abemerera Umwuka Wera, ibyo bitotsi ntibizadufata. Abemerera Umwuka Wera akaganza, abemerera Umwuka Wera agakwira hose mu ngingo, ibi bihe tuzabirenga, tuzabivamo. Yesu, turagushimiye. Icyakora tuzahabwa imbaraga Umwuka Wera natumanukira. Twe Umwuka Wera yaraje ko twavutse ku ngoma ya Kirisito, yuzuye muri twe cya gihe twakiretse Umwami n'Umukiza. Kuko Yesu ari muri twe, n'Umwuka Wera ari muri twe. Turasenze kugira ngo agumye yaguke, abantu barushaho kwihana, turushaho kuzibukira icyaha. Umwuka Wera tumuhe umwanya akore, tumwumvire, kuko ntabwo akunda utamwumvira. Tumwumvire, icyo ashaka aba dukora, icyo ijambo ry'Imana ritubwira aba aricyo dukora. Uko arugenda arushaho kuvuga, twumve, twumve, twumve. Yaho, haleluya, haleluya. Bagendaga gutyo gusa, nta jwi, ntacyo bumva Umwuka Wera ari kubabwira. Baharanire kumenya ngo n'icyo Umwuka Wera ashaka, n'icyo Umwuka Wera avugana natwe, n'icyo buri wese, ngo umwenda wari ukingirije ahera watabutsemo kabiri, kugira ngo twigerereyo icyamba tukemerera Umwuka Wera. Mwami, ndagusabye kugira ngo tukwemerere, Umwuka Wera urusheho gukorera muri twe, urusheho kuganza, urusheho kuvuga, twumve, twumvire iby'ijambo ryawe, twumvire icyo ushaka, twumve icyo utubwira, kuko tugeze muri ya minsi ya nyuma ya yindi Pawulo yavuze. Ariko abakwemereye Umwuka Wera bazahaca, ngo tuzahaca, ndetse twambuke uru rugendo, tuzarusohoza amahoro, kubera ko dufite Umwuka Wera umufasha. Icyampa tukamwumva, icyampa tugahagarara aho ashaka, icyampa tugakora ibyo ushaka, Mwuka, icyampa ngakora ibyo wifuza, Mwuka Wera, icyampa nkagendera mu nzira z'ibyo ushaka, icyampa amaguru yanjye agahagarara mu nzira y'ibyo ushaka, icyampa amaboko yanjye agakora ibyo ushaka, icyampa imitekerereze yanjye ikagira imitekerereze iyo ari muri Kirisito Yesu, ngatekereza ibyo Umwuka Wera ashaka, icyampa nkakumva, nkakumvira, sinumva ijambo ryawe gusa ngo rice mu gutwi risohokere mu kundi, ahubwo nkora icyo ijambo rivuga. Ibyo nibyo bizambashisha, ibyo nibyo bizashoboza. Urakoze, Mwuka Wera w'Imana. Haleluya, pardon, haleluya. Turagushimiye Yesu, wowe munyamaboko, wowe munyembaraga, ni wowe tubasha, dushobozwa byose nawe uduha imbaraga. Umwuka Wera w'Imana ugumye utubera umufasha. Ndakwemereye ngo ufashe, ndakwemereye ngo umurikire, ndakwemereye ugumye ukorere muri njye, waguke cyane, wuzuze imbaraga, wuzuze, izina ryawe rihimbazwe. Mwami, urakoze. Mwuka Wera w'Imana, urushaho kwamamara mu bugingo bwacu, mu buzima bwacu, kandi izina ry'Uwiteka rimenyekane. Tuvuge ubutumwa bwiza tudatinya, dushize amanga, kubera ko imbaraga z'Umwuka Wera ziri muri twe, zikorera muri twe. Tubwire abandi ko Yesu yazutse, ubutumwa bugere ku mpera y'isi, kubera ko twemereye Umwuka Wera ngo akorere muri twe, kubera ko twemereye Umwuka Wera ngo aganze muri twe, kubera ko twemereye Umwuka Wera ngo avugire muri twe. Urakoze Mwami, kuko aho ngaho niho tutazayoba, muri ibi rivugabutumwa niho tutazayoba, mu byo ushaka niho tutazayoba, mu byo uri gushima mu gihe nk'iki. Asante Papa, haleluya, amen. Urakoze Yesu, haleluya. Murakoze, mwari kumwe na Mama Ebenezer. Umunsi mwiza, shalom, shalom.